imana ibiti kujya ibyenza ariko icyambere ni ugusenga. Imana arayibende munkurikiye ndagira mbabwire ngo uko imana ifasha umuntu icyambere ni ugusenga. Urabanga Mana, urabona bigenze niko binyobeye. Ndabanga Mana nta kintu mfite, urabona n'umwembe cyane no kurya, ujya ahantu ugapfukama ugasenga ukabanga Mana ngirira neza, nkeneye umwenda, nkeneye icyo kurya. Icyo cyo maze kubwira Imana irareba uko umeze, urareba uko ushonje, Imana ikakiguha. Ariko babwira ngo Imana icyiza kirakiguha, icyiza cy'umwenda irawuguha, icyiza ibyo kugira kiguha. Ariko irawubwire ngo mwamurindiraga munkurikiye mukurikije ijambo ry'Imana. Ariko ijambo ry'Imana ngarije, ariko Imana ifite mu maboko yayo, ifite ubushobozi cyane ni ukuyisaba. Ariko ijambo ry'Imana avuga ngo bene data mungarukire nzabagarukira. Ariko saba Imana icyo ushaka izakiguha, saba Imana ushaka irakiguha. Iyo upfukamye ugasenga Imana ukayitabaza iyo mu ijuru, irakingura amarembo yo mu ijuru, ikabona amarira yawe, ikabona gutaka kwawe, ikakiguhereza, ikakwambika, ukava muri bya bindi, ukava mu shambagare, Imana ikakwambika, Imana ikakubakira. Ariko namubwire ngo nanjye nayisabye irama, ariko nanjye ikanyambika, inyambika nanjye nkamererwa neza, nta kibazo mfite. Ndayamubwira ngo Imana yaranyambitse kubera gusenga guca bugufi, nkapfukama ngasenga, naho nshaka icyo kurya ndapfukama ngasenga, Imana ikama. Ariko ndayamubwira ngo mwumva umwuka w'Imana, mwumva ijwi ry'Imana. Imana nitabara, Imana nihembura. Ujya gukarago ugasenga, ujya kumukeka ugasenga, ntago abantu Imana, ibanga ry'Imana nijyawe nawe. Ariko Imana cyawe gufu yubahe, Imana yumvire, ufungure amatwi kugira ngo Imana yinjire mu mutima wawe, Imana yumve kumva gusenga kwawe. Humura, Imana izakwibuka, humura, Imana irakuzi. Ariko namubwira ngo wowe ucyanga, Imana izakugire neza.